ishabonya hai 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 uyu munsi nakindi tuje kubabwira ni kuri wa muhanzi wanyu Mr. King. Murabizi ko mu minsi ishize aherutse kuvugwaho inkuru yuko ari gukundana n'umuzungu. Ariko umuzungu twebwe ko ari igenzuriye kuko dusanga kuko ni ibintu biri sere bamwe baravuga ngo arabizi. Abandi nabo ati ntabwo abeshya ati Mr. King avugisha ukuri. Abandi nabo ati reka reka arabeshya n'iby'abahanzi. Ubu Mr. King tuvuga n'ubu ari mu rukundo n'umunyamerika witwa Pamela. Ufite mukuru we witwa Daniela. Aba banyamerika rero bari mu Rwanda baje mu kwezi kwa gatatu, bari baje mu bijyanye na sinema ariko baje no kwifatanya n'u Rwanda kwibuka. Ubwo rero uyu muzungu yasuraga urubuga rwa Facebook rw'umuhungu witwa Mr. King kuko bajyaga bandikirana, yasanze ibyo Mr. King yatangaje arabisoma arareba. Hariho ifoto n'inyuguti z'ibintu bazashyira ku cyapa cya nimero ku cyapa cya groupe ya. Uyu muzungu nta kindi kintu yigeze akora, yahise ko afata umupira yari yambaye w'imbeho aravuga ati reka nze mbikoreshe ndebe ko bikunda. Arawukoresha asanga koko nibyo. Mu gusanga aribyo rero n'undi mupira yari yambaye n'indi myenda na mukuru we bose ari we Daniela na Pamela yahise afata iyo myenda yabo ajya gushyirishaho. Ni inkuru yamamaye cyane rwose hano hafi ahangaha, abenshi murabizi ku buryo Daniela na Pamela nubwo bavukana nubwo wagira ngo ni impanga bari hafi kurwanira umuhungu witwa Mr. King. Umwe yaravugaga ati ni uwanjye, undi nawe ati ni uwanjye, undi nawe ati ni uwanjye. Gusa hagobotse umuntu ahubwo yase murarwana mupfiki, ubwo n'umuzungu mugenzi wabo arabimutekerereza arabyumva araturika araseka. Araguseka rero narindi jambo yarabwiye, yarabwiye ati gute murwanira mwebwe n'umuntu mutazi mutari mwanabona. Pamela aravuga ati njye wibuke ko muzi kuko njye tujya tunandikirana ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook yaba na Instagram na WhatsApp. Umuzungu yarasetse cyane ati ibyo si byo bituma umumenya ahubwo akaba umuzi no ku isi. Ikiganiro cyacu rero turekeye aha, tuzabagarukira mu gice cya kabiri cy'ubutaha. Murakoze.